Haleluya, haleluya. Nongeye kubashimira bene data, inshuti zanjye, abakunzi banjye, abakunzi ba Naweza, abakunda Umwami Imana. Uwiteka Imana abaha umugisha, bagirire neza. Haleluya, haleluya. Nshimiye Imana yandinze namwe ikabarinda, tukaba twongeye guhura tuganira ku ijambo ry'Imana. Uwiteka Imana abaha umugisha kandi abagirire neza. Muhirwe, mubone ineza y'Imana mu buryo bwose mu izina rya Yesu. Uyu ni wa mwanya wacu mwiza. Turagushimiye Mana yacu, turaguhimbaje, tuguhaye icyubahiro, turakunezerewe Mwami. Yewe n'abakunzi ba Anaweza, tugushimiye ko waduhaye amahoro, waduhaye Mwami Imana kubona undi munsi. Turabizirikanye kandi tubihaye agaciro, kuko hari benshi bageze ahacecekerwa Mwami. Twebwe yatugiriye ubuntu kuko hakiriho umugambi ku buzima bwacu. Nuhabwe icyubahiro n'ikuzo, turagushimiye kubw'urwo rukundo no kubw'uwo mugambi mwiza. Bana natwe rero muri uyu mwanya mwiza wo kuganira ku ijambo ry'Imana. Tegeka kandi uyobore, utubere byose Mwami. Dutangirane kandi tuze gusozanya. Mwuka Wera w'Imana mufasha w'ukuri twasigiwe, ntutureke, ubane natwe uyu mwanya, umwanya w'agaciro imbere yawe, mu maso yawe Mwami. Tukugirireho umugisha, ntihagire umuntu uwo ari we wese wumvira ijambo uyu munsi cyangwa n'umunsi uzaza n'imyaka yose izaza ngo asigare uko yari ameze, kuko ndabizi ko igihe cyose ijambo ryawe rivugwa hari impamvu yaryo. Hura n'umutima w'umuntu rero wagambiriye kuvugana nawo Mwami, kugira neza kwawe kubane natwe muri byose mu izina rya Yesu. Amen, amen. Haleluya. Dushimiye Imana n'ubuntu n'imbabazi zayo ibitugiriye, kuko hari benshi baryama bafite imigambi myiza, bafite gahunda nyinshi bagomba gukora, ariko baryama ntibabyuke. Twebwe rero kuba twabonye undi munsi ni ubuntu bw'Imana tudakwiye kukerensa, dukwiye kuyishima. Ushima Imana mwene data uko ubonye uburyo. Imana iguhe umugisha. Fata Bibiliya yawe, soma ijambo ry'Imana. Niba ufite umwanya ukaba uri hafi yayo, yifate. Niba udafite umwanya, nkunda kubivuga, uri mu kazi hehe, ushobora kuza kurisoma ukarisubiramo utashye, urushizaho guhishurirwa n'umwuka w'Imana. Haleluya. Tugiye kuganira rero ku ijambo ry'Imana ryiza ry'umugisha. Nkunda kuvuga ngo ijambo ry'Imana ryiza ry'umugisha rivuga ngo nujya ukunda kwegera Imana hari bizajya bigutinya. Yesu ashimwe cyane. Nujya ukunda kwegera Imana, ukajya ukunda kuba mu kubaho kw'Imana, ukajya ukunda gusabana n'Imana, ukajya ugira ibihe byo kubana n'Imana, hari bizajya bigutinya, hari bizajya bitinya kukwegera, hari bizajya byibwiriza bikaguhunga. Nujya ukunda kuba mu kubaho kw'Imana, ugakunda kwegera Imana, hari bizajya bigutinya bikaguhunga. Yesu ashimwe cyane. Bivuze rero ngo dukunde kuba mu kubaho kw'Imana, kuko tuzabona igitinyiro cy'Imana. Imana izadushyiraho igitinyiro, ibyadutinyukaga bidutinye. Yesu ashimwe cyane. Hari ibintu bigutinyuka, ukabona utuntu tw'udutambara tudasobanutse, ukabona ibintu by'ibigeragezo bidasobanutse, ukabona utuntu tw'uturwara tudasobanutse n'ibindi byose biragutinyutse. Jya wirukira mu kubaho kw'Imana, jya ukunda kuba mu kubaho kw'Imana. Jya ukunda mu kubaho kw'Imana, hari ubuzima burya, hari ubudahangarwa, hari imbaraga z'Imana. Rero turavuze ngo nujya ukunda kuba mu kubaho kw'Imana, hari ibizagutinya bikagutinya, ko Imana izaba yagushyizeho igitinyiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cyo Kuva. Igitabo cyo Kuva, somyi ba Bibiliya, igitabo cyo Kuva rwose kiri mu bitabo bibanza rwose. Kuva ibice 34, duhere ku murongo wa 29. Haleluya. Umutwe w'amagambo uravuga ngo mu maso ha Mose harabagirana. Iyo umuntu yegereye Imana, maso ye hararabagirana, akagira ubwiza bw'Imana, akagira igikundiro giturutse ku Mana. Mose kubera ko yakundaga kwegera Imana, ngo mu maso ye hararabagiranaga. Haleluya. Mu murongo wa 29 bariho duhera, ngo Mose amanuka umusozi Sinayi afashe mu maboko ibyo bisate byombi biriho ibihamya. Nuko amanutse uwo musozi ntiyamenya yuko mu maso he harabagiranishijwe n'uwo bavuganye. Amanuka ku musozi wa Siyoni, aho yagiye kuvugana n'Imana, aho yagiye kuganira n'Imana, aho yagiye gusenga, aho yagiye kwiherana n'Imana. Yazamutse ku musozi. Mwene data, hariho igihe cyo kuzamuka umusozi ukajya gusenga no kuganira n'Imana witaruye ibindi bintu byose. Hariho igihe cyo kujya mu cyumba ukihererana n'Imana, ukareka ibintu byose ukabishyira ku ruhande. Icyo gihe kibaho kandi kirakwiriye mwene data. Yuko tujya tugira ibihe byo kuzamuka, byo kwitarura, byo kujya ahantu hatari urusaku, ahantu turi kumwe n'Imana twenyine. Mose nawe ngo yari yazamutse umusozi wa Sinayi, haleluya, yagiye kwihererana n'Imana. Mwene data, ndakwifuriza kujya ugira ibihe byo kwihererana n'Imana, haleluya. Ugira ibihe byo kwihererana n'Imana, jya uzamuka ku musozi ujye gusenga, niho umenyera amabanga y'Imana, niho uganirira n'Imana, niho usabanira nayo, haleluya. Yes, umurongo wa 30 aratubwira ngo ariko wabyumvise ngo ntiyamenya ko mu maso ye harabagiranye, ngo harabagiranishijwe n'uwo bari bari kumwe. Mbere y'Imana iyo tugiyeyo hari ibihinduka ku buzima bwacu, bagenzi bacu bakabibona, wenda twe ntitubimenye, cyangwa rimwe na rimwe natwe tukabimenya. Ariko Mose we ngo ntabwo yari yamenye ko mu maso ye harabagirana, ngo harabagiranishijwe n'uwo bari bari kumwe, harabagiranishijwe n'uko yari mu kubaho kw'Imana, ubwiza bw'Imana bumuriho. Ngo Aroni n'Abisirayeli bose barebye Mose babona mu maso ye harabagirana, batinya kumwigira hafi, haleluya, batinya kumwigira hafi. Ngo Mose arabahamagara, Aroni n'abatware b'iteraniro ryabo basubira aho ari. Bari batinye kumwigira hafi, arabahamagara. Ngira ngo yaribazaga asaba abantu ko ndeba bampunga biti, ko ndeba bampunga habaye iki? Ngo arabahamagara bamwigira hafi, haleluya. Mose ababwira amagambo. Nyuma Abisirayeli bose bamwigira hafi, abategeka ibyo Uwiteka yamubwiriye byose ku musozi wa Sinayi. Mose amaze kuvugana nabo atwikira mu maso he, kandi uko Mose yajyaga imbere y'Uwiteka kuvugana nawe, yikuragaho icyo gitwikirizo akageza aho asohokera, agasohoka akabwira Abisirayeli ibyo yategetswe. Abisirayeli bakareba mu maso ha Mose bakabona harabagirana. Mose agasubizaho cya gitwikirizo akageza aho yongerera kuvugana n'Uwiteka. Mwene data, hari uko dukwiye kwitwara turi imbere y'Uwiteka. Mose ngo yashyiragaho igitwikirizo, uwo wari umuhango wabo. Uko agiye kuvugana n'Imana agashyiraho igitwikirizo. Yesu ashimwe cyane, haleluya. Ngo yikuragaho icyo gitwikirizo akageza aho asohokera. Ngo kandi uko Mose yajyaga imbere y'Uwiteka kuvugana nawe, yikuragaho icyo gitwikirizo akageza aho asohokera, agasohoka akabwira abantu. Mbega iyo yajyaga imbere y'Imana nibwo yikuragaho cya gitwikirizo, ijambo ry'Imana ritubwiye ngo akageza aho asohokera, agasohoka akabwira Abisirayeli ibyo ategetswe. Ngo Abisirayeli bakareba mu maso he ha Mose bakabona harabagirana. Mwene data, imbere y'Imana turahinduka. Imbere y'Imana idukuraho za kamere zacu mbi. Imbere y'Imana idukuraho ububi bwacu, idukuraho n'isura mbi, ikagusiga, ikakunogereza, ikakunanura mu maso, igakuraho n'iminkanyari. Imbere y'Imana tuhabonera ubwiza, tuhabonera gusigwa, tuhabonera igikundiro, tuhabonera igitinyiro, ibyadutinyukaga bikadutinya, tuhabonera ubudahangarwa. Yesu ashimwe cyane. Tuhabonera kunesha. Igihe cyose iyo Mose yajyaga imbere y'Imana akamara igihe avugana nayo, yavaga imbere yayo arabagirana. Ngo Abisirayeli bagatinya kumwigira hafi, bakabona mu maso ye harabagirana, ngo bakamuhunga, kugeza ko abahamagara ati nimuze, nimuze mbabwire icyo Uwiteka yavuze. Kuko igihe cyose yavaga imbere y'Uwiteka hari icyo Uwiteka yavuganye nawe, hari amategeko yamuhaye bagomba kugenderaho, hari amabwiriza yamuhaye. Mwene data, iyo tugiye imbere y'Imana ntago tuhava imbokoboko. Itubwira ibyo dukwiriye kubahiriza, iduha amabwiriza, ivugana natwe mu bugingo bwacu, ariko hari n'ibyo ivugana natwe bya bagenzi bacu. Hari ubutumwa iduha, hari message iduha, hari ibyo tuganiriza byacu ku giti cyacu, by'imiryango yacu, by'itorero, by'umurimo dukora hirya no hino. Imana ntabwo ushobora kujya imbere yayo ngo uhave amaramasa, irakuganiriza, iragupfunyikira. Ntabwo ari umubyeyi gito ku buryo twamujya imbere ngo tugaruke amaramasa. Na Mose rero yajyaga imbere y'Imana ikamuha amabwiriza, ikamubwira ibyo agomba kubwira Abisirayeli, ikamuha ibisate biriho amategeko. Haleluya. Mose noneho yava imbere yayo akaza agahamagara Abisirayeli kugira ngo ababwire ibyo Uwiteka yavuze. Dukore iki? Tubigenze gute? Tunyure hehe? Abanzi bacu bari hehe? Muri ubu butayu twifate dute? Ese uru rugendo Imana itubwiye kugenda rwo kujya mu gihugu cy'amasezerano tuzarugenda dute? Tuzitware dute? Mwene data, jya ujya imbere y'Imana. Kwiyoboza inzira ukwiriye kunyuramo, kwiyoboza uburyo ukwiriye kubaho ubuzima bwawe, uburyo ukwiriye kurera abana bawe, uburyo ukwiriye kubaka urugo rwawe, uburyo ukwiriye kwiga wa munyeshuri we, uko ukwiriye kwitwara wa rubyiruko we. Dukunda kujya imbere y'Imana kugira ngo Imana ikugire inama y'uko ukwiriye kubaho muri iyi si, y'uko ukwiriye kubaho muri uru rugendo turimo rwo kuri iyi si, kuko hano kuri iyi si turi abagenzi. Ejo n'ejo bundi tuzaba tutari kuri iyi si. Ntukarangare rero ngo utwarwe n'isi gusa wibagirwe, ugire ngo aha ni iwanyu waratuye. Hoya, igihe kizagera tuve hano muri iyi si. Haleluya. Dukunda rero kwegera Imana kugira ngo ikuyobore muri uru rugendo, iguhe n'imbaraga zo kunesha. Tubona imbaraga imbere y'Imana, iduha imbaraga zo kunesha ibitugerageza byo kuri iyi si byatubuza gukomeza urugendo. Haleluya. Ikindi nacyo tuhakura ubudahangarwa, ibyadutinyukaga, ibyaduhangaraga bikadutinya, kuko tuva imbere y'Imana turiho igitinyiro. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Tuva imbere y'Imana turiho igitinyiro. Uzarebe iyo uvuye gusenga ugaruka wumva uriho ubuntu bw'Imana, ugaruka wumva ahubwo ushaka gukomeza kwisengera, wumva uri mu mwuka wo gusenga, ugaruka wumva ufite umunezero, ugaruka wumva ufite urukundo muri wowe, ugaruka wumva uciye bugufi, ugaruka wumva wahinduwe. Imbere y'Imana turahindurwa bene data. Imbere y'Imana turahindurwa, za kamere zacu zikavaho. Imbere y'Imana turanesha, duhabwa imbaraga. Jya ukunda kuba mu kubaho kw'Imana. Hari ibizagutinya kuguhangara, hari ibizaguhunga bikwiriye kuguhunga, kandi uzanesha, uzahindurwa muri wowe, kamere yawe izahinduka. Haleluya. Kamere yawe izahinduka, ubwiza bw'Imana buzakubaho, bugutwikire, bukuzaneho uburinzi ku buryo nta kizajya gipfa kuguhangara. Haleluya. Naje rero kukubwira ngo imbere y'Imana niho hari ubuzima. Jya ukunda kuba mu kubaho kw'Imana, ntugatwarwe n'isi. Isi iradukamura rega, ikadukuraho ubuntu, ikadukuraho umunezero, ikadukuraho ibyishimo, ikadukuraho amahoro, ikadukuraho kunesha. Ugahora wumva uri icyatsi gikakaye, ugahora wumva uri igikatsi, nta byiringiro buri muri wowe, nta kunesha, nta mahoro. Jya ukunda kuba mu kubaho kw'Imana kugira ngo uneshe iyi si, uneshe ibigeragezo, uneshe intambara, kuko duhabwa imbaraga, dushyirwaho igitinyiro, turarabagirana, imbaraga z'Imana zikaba kuri twe. Ubutware Imana yaduhaye bukongera gukanguka, bukongera gukora muri twebwe, kuko twabaye mu kubaho kw'Imana. Impano z'Imana yaduhaye zigatyazwa kuko twabaye mu kubaho kw'Imana. Imbere y'Imana hari ubuzima. Jya ukunda kuba mu kubaho kw'Imana mwene data, kugira ngo ntugahangarwe n'ibibonetse byose. Imana y'amahoro iguhe umugisha, ntukarangare, ntugatwarwe ngo uburire Imana yawe umwanya, kuko imbere yayo niho hari ubuzima. Bitari ibyo umwanzi yazakumira bunguri, kuko icyo Satani ashaka ni ukudutwaza igitugu, tukajya kure, tugatwarwa, tukibagirwa ineza y'Imana yacu. Oya, ntukabyemere, umwangire. Imana iguhe umugisha. Fata umugambi, jya ugira igihe cyo kuba mu kubaho kw'Imana, jya usenga, jya usoma ijambo, jya ugira ibihe byo kwiyiriza, byo gusabana n'Imana kugira ngo wongere wubakike ube umugabo nyamugabo wo guhamya Kristo. Imana iguhe umugisha. Urakoze Mana nziza, Mana nkuru, Mana ikomeye. Urakoze kubw'impuguro, kubw'iri jambo. Turagushima ko imbere yawe ariho dukura igitinyiro, Mwami, abanzi bakadutinya, byaduhangaraga bikadutinya bikaduhunga, kuko imbere yawe niho Mwami Imana duhindurirwa, tukambara imbaraga zawe, tukambara kunesha intwaro waduhaye. Mwami Imana, n'impano ziri muri twebwe zigatyara, zikabyuka, zikongera gukora. Mwami Imana, ushoboza abana bawe gusenga no kugira ibihe byo kujya baba imbere yawe, kuko mu kubaho kwawe niho hari ubuzima. Urakoze rero umugisha abo bose bakurikiye rino jambo, bagirirwe neza, batabarwe, bahugukire gusenga no kukubaha, kuko uri byose kubakwizera n'abakwiringira. Urakoze Mwami Imana, izina ryawe nirishimwe, mu izina rya Kristo Yesu dusenze, amen.